Amahoro n'umugisha kuri buri wese ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Nimunyemerere uyu munsi mbatembereze ikirere cyo mu majyaruguru mu karere ka Musanze. Akarere ka Musanze by'umwihariko ni akarere kinjiza amafaranga menshi hano mu Rwanda, amafaranga y'amadovize, amafaranga ya ba mukerarugendo. Nk'uko muri kubibona hano ku mafoto, dufite ba mukerarugendo bari gutembera mu bishanga bya Musanze, aho bari gusatira bazamuka imisozi yo mu birunga. Nk'uko mubibona hano ku ifoto, dufitiye abagabo batatu harimo umugayidi umwe n'abazungu babiri, bose bari kuzamuka bajya ku kirunga. Kiriya kirunga gihera kiri hejuru nk'uko mubibona, kiriho imyotsi cyangwa se ibihu. Nabo bazungu bari kuzamuka muri ibi bibaya. Nk'uko nababwiye ko ngiye kubatembereza muri akarere ka Musanze, ndetse aho tugana mu birunga tukaza kugana aho bamwe mu bahinzi bahinga, tukaza kugana na hamwe mu mahoteli amwe akomeye cyane, hoteli izwi nka Sinta. Aho ni Musanze. I Musanze ni byinshi cyane ibintu biba biri gukorwa kandi byinjiriza igihugu, ariko by'umwihariko munyemerere tureberere hamwe ibi biri mu birunga. Hariyo inyamaswa nyinshi cyane zigiye zitandukanye, aho nk'uko mubibona iki ni igitera n'umwana wacyo cyagiye kwiba umuceri, ariko nabyo bikaba biri muri pariki y'ibirunga. Harimo n'ingagi zigiye zitandukanye, ariko niyo mpamvu twabahitiyemo kugira ngo tubereke buri kimwe kiri muri aka karere ka Musanze. Nago tureba iyi foto gusa, ariko nk'uko by'umwihariko twaje aho iyi hoteli yubatse ireba cyangwa se iteganye n'ibirunga, uko ari bibiri muhabura, ndetse n'ikindi kiri hirya kiri hakurya hafi na Sabyinyo. Nk'uko mubibona ni ibirunga bibiri byegereye iyi hoteli. Iyi ni hoteli imwe mu gihugu ikomeye cyane kandi yinjiza akayabo k'amadolari cyangwa se amadovize, kuko nk'uko mubibona namwe ubwanyu, nawe uri kureba iyi video, uri kureba iki cyegeranyo, nagushishikariza kugana i Musanze kuko ari heza kandi hakaba hakwiye gutembererwa no kugendererwa. Kuko nabibabwiye, Musanze yinjiriza igihugu, yaba ibyinjira mu gihugu yaba ibisohoka mu gihugu bizwi nk'ibireti, nabyo bihingwa muri aka karere ka Musanze. Nakubwira ko Musanze uretse kuba hariyo ingagi zikurura abantu benshi cyane hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga ba mukerarugendo, Musanze ni umwe mu mujyi wa kabiri wungirije Kigali, umujyi w'ubucuruzi kandi umujyi urimo iterambere riri kuzamuka uko bwije n'uko bukeye. Iyi Musanze ni byinshi cyane twayivugaho kandi ni byinshi muraza kumvira muri iki cyegeranyo biri i Musanze mutari muzi. Aha ni muri iyi hoteli twababwiraga uko bari kutwereka buri kimwe uko gikora, kandi n'amahumbezi yawo iri mu gishanga, ibintu utakeka ko byaba biri muri iyi hoteli. Aha ni ahantu bakwereka cyangwa se sale umuntu ashobora kwinjiramo ari agana iyi hoteli. Harimo imigano, imikenye n'ibindi bigiye bitandukanye. Nk'uko mubibona ni ahantu heza wasohokera, waharuhukira, ariko ukaza kunezerwa. Nk'uko nabibabwiye, iyo ni Musanze twari turimo tubabwira. Ese uri kwibaza ngo wowe udukurikiye, nawe udureberera buri kimwe kuri video zacu za buri munsi, nakubwira ngo ukore subscribe, like, comment and share. Icyo nakubwira ko umwihariko w'aka karere n'icyatumye aka karere kavugwa kurenza utundi turere two mu majyaruguru ni ingagi, cyangwa se uzite ingagi kuko zihabwa agaciro gakomeye hano mu Rwanda, kuko zifite n'umunsi wabyo nk'uko abandi bantu hano mu gihugu bagira iminsi, yaba umunsi w'abagore cyangwa umunsi w'abakozi n'umunsi
itandukanye yo kwishima cyangwa se y'iminsi mikuru n'izi ngagi nazo zigira umunsi wazo wo kuzita izina. Ni imyaka myinshi cyane yaciyeho yarangiye izi ngagi zitirirwa amazina kuko ari iby'agaciro kandi nuko kwita izina n'abantu benshi cyane baba bahuririye muri uwo mujyi wa Musanze bazamutse amajyaruguru bose bari kureba ibiri kubera i Musanze. Aha ni hamwe mu gihugu hinjiza akayabo k'amafaranga y'amadovize. Nakubwira ngo aha ni Musanze kandi icyo nakubwira ko ukomeze kunezerwa n'amavideo yacu ya buri munsi tugenda tubaha kandi i Musanze ahangaha na hamwe mu gihugu abantu bifashisha bahinga kandi hakabasha gutunga ibintu byinshi cyane bivuye mu gihugu yaba ibyoherezwa hanze yaba ibyo mu gihugu imbere harimo ibirayi bihingwa hano kandi bigahaza abanyagihugu ndetse n'ibireti byoherezwa mu mahanga. Iyi yari Musanze twababwiraga nk'uko mubibona ku mafoto ndetse ni Musanze buri umwe wese yakifuza guturamo. Murakoze cyane mwe muri kumwe nanjye Raymond kumwe nanjye.